Ushaka kumbwira ibigo bingahe byani Bujumbura muzi, apana ama université, ibigo by'ishuri, haba by'ikirundi, programme y'ikirundi, gikongomani, y'abafaransa, y'abongereza, ibintu nk'ibyo, sibyo? Niyo nshaka mumbwira amasegonda 30. Ushobora kumbwira mu gihe kingana cyangwa 30 ibigo bingahe? Jewe ndavuga bitanu. Ibigo bitanu. Zebri, wowe uravuga ikihe? Je ndavuga bitandatu. Ibigo bitandatu. Bitandatu? Je navuga birindwi. Ibigo birindwi. Birindwi akitaya muri. Birindwi tubirenze uko. Irindwi ntazo urenza nabi. Ntabyo urenza, abivuge cyo naco. Ndabivuze. Nta Sawa. ma university arimo. Nta ma université arimo kweri. Ngaha twagiye: rimwe, kabiri, gatatu. Hariho EPGR. PGR. Hakabaho La Solution, La Vision, La Vision. Ecoeca. Yakoica. Ecos. Ecosse. Ambassade. Ambassade de quoi? Ambassade ville. Ambassade. Ambassade. Ville. Ville, ambassade. Ambassade. Ambassade ville hariya. Y'abaki ambassade? Y'abaki. Ambassade iba muri ville tayo muzi. Iki. Tuzi za benshi nyine. Tuzi zinshi kandi hari hariya pa. Icya kane kiravuga giti: aha mu Burundi murahazi cyane, muva mukora ama sorties, muja gukina ama match hirya no hino cyane pe, musohoka hano i Bujumbura. Ushobora kumbwira intara zingahe za hano mu Burundi mu gihe cy'amasegonda 30? Ese intara? Niyo Intara ni commune. ama province. Province. Apana commune. Eh. Ni ama province uri ho. Oya, antuza ama province hano mu Burundi. Province je connais. Ya zikone ngahe? Twagiye. Ushobora kumbwira rero mu masegonda? Ni abiri. Ama province abiri. Wowe ushobora kutubwira ngahe? Nindire ndebe. Ngo amasegonda 5 gusa gutekerezaho. Atatu. Atatu. Debri, wowe? Nje nayavuge. Nayavuge ndabinona nawe. Ngahe? Twagiye: rimwe, kabiri, gatatu. Alexandre Nadis. Hariho Ngozi. Ngozi. Ngozi niki? Ngozi niki? Ngozi. City. Ngozi, Ngozi iriya. Iki. Ngozi. Bavuga intara, intara ari iki mu Faransa? Hakabaho na Yesu Na Cote wanjye. d'Ivoire. Hakabaho na Berceau de liberté. Ese ko buba bugenda? La Ngozi. Ngozi se na Muyinga. South Africa ya hepfo. Iwe na Gitega. Na Gitega. Gitega. Ko turika pabure bizahavuga. Ariko pa. Vuga neza. Nishikana mu gisagara. Hano mu gisagara. Ozi bakubwira ngo itiro. Itiro, itiro. Itiro. Itiro bakazumva ko ari iki? Twari tumaze gufunga. Atari itiro y'abakobwa iryo zina. Siko twe twari tumaze gufunga. Mwamaze gufungura. Tumaze gufungura gufungura. Niko kurya. Kurya. Ah, numva Twari ikintu tumaze usigaye kurya. ukizi cyane. Barambwira nyine twese twipoyisha nyanganga nyine, twese tumaze kurya. Arambwira nyine, nari ndi umushitsi, arambwira ngo se ngo ufite itiro? Ufite itiro, wibaza ko ari icyangombwa. Je ndavuga ati itiro usanga ari buryo bwo kwikisha. Ti nabwo babuzane umuntu afungura rero. Uko wahise ubabwira pa. Ukeneye ikintu cyagusekeje, nicyo dukeneye abantu ngo bamenye ati amateka Oya, yaciye yabona. Oya, kitubwiye icyo ngicyo nyine wari Ah, uvuze. Nyine. Iyo toilette byagenze gute? Yo. Nuko nyine niyo nicyo garutangiye kuvuga. Toilette. Nga. Nyine umuntu kujya, umuntu nyine akanda gutya. Muri toilette. Muri toilette. Duheze Amazi inkuru neza uko akaza. byameze. Amazi Byagenze. akaza. Jari ukuntu nakanze, jega baba bambwira ngo unumara wamukanda, je ndakwega, nama nkwega, nama kuramo ibintu by'abandi. Ukuramo. Uraharibisha muri. Mbese kujya muri toilette ugira gutya nyine. Je nawe mparibisha, nama nkwega cyane. Urakoresha uragashogora. Ndagashogora. Nose mukame ntimwamusigiriza toilette? Mukame zawe ni gute? Ni dumblu. Ngera hano mu gisagara. Ah, cyo tuba dukeneye cyane. Ntarahagera. Eh. Tukiyumvira ku mazina bakatubwira ngo none Bujumbura, donc ni nka USA yuko tuza tumva ubu. Umva, ni yose muri Afurika ni niko twumva Bujumbura. Ariko mare kuhagera naratungu naratunguwe no Usanga ndavuga ati isuku. Bakazumva nkaho haba iki kitaba n'ahandi. Tuvuge par exemple nkaha aha hantu twicaye. Mu bwiza cyangwa muri Nabonye ville. Pancarte banditseho gusa nyine ngo Baza bandikaho, baze bagashiramo ubutara. Burya Okay, ndakibona. Kijya kiboye yarakibonye, yavuga ngo Bujumbura yose ngo irimwo amanana amateleviziyo ngo Bazanaga nijoro, bazana indya, bazana umuceri, bashiraho ibishyimbo, bashiraho isosi. Aha. No bazanaga na mayonnaise, sinari nzi Mayonnaise. mayonnaise icyo ari cyo. Ubundi tubibaza ko ari amata bashize mu gicupa. Sindamara nibyo. Bafata akayiko bakaza basirishamo, bagatoramo muri cya gikopo, bagashyira ku bagashyira isahani. Ku biryo. None agambwira Kavani, grand frère, namubwira ati: "Mani, ibi ni ibiki mwamudushira? Nta mata mwavuruze mu gikombe?" Ikivuguto. Ni ikivuguto. Mwamukoresha ikiyiko, kandi nzi ko batazakoresha ikiyiko mu mata. Nawe ubwe kwanza abanza guseka, arambwira ati: "Ntawe kugaya." Yo. Ubwo bwa Yaga. mbere gushikana. Ego. Ino niyo mayonnaise bazavuga. Murabona, inshuti zanjye, ndabaramukije. Ni kuri M Chris Liris cyangwa Play, uko wandika hose ni sawa tu, nta kibazo. Tubaye ikaze mu mukino wacu, uko bivuga ikiganiro kirimo byinshi biri bitwigisha urubyiruko n'abantu batandukanye. Mumbaze uti: "Se iki kiganiro kiba kimeze gute?" Ikiganiro ni umukino, kandi ni n'ikiganiro kiratwungura byinshi. Nkaba ndi kumwe n'abasore babiri hano. Ntawe nigeze mbwira umukino uko umeze cyangwa ikiganiro. Bagiye kutwibwira mbere na mbere uko dutangira, kugira ngo tubashe gukora ibintu biciye mu muco. Hama reka duhere kuri côté imwe. Hano turabona umusore umwe ari mu birombe byinshi, niko afite akantu kitwa ivu cyane. Hama urashobora kutwibwira kugira ngo tubandanye n'abandi, kugira ngo dukomeze umukino wacu. Aha je nkaba nyitwa Ndamiye Kutinyo. Ndamiye Kutinyo. Yego. Niyo mazina y'ababyeyi? Amazina y'ababyeyi ni ibyo benshi bazi Ndamiye Kutinyo. Ndamiye Kutinyo. Nikiryo nyine. Baratubwira twogendera. Ababyeyi niko kwiza. Ababyeyi. By'ababyeyi. Kuko ariko rero ukabona uncle wawe wabuze utakwibuka. Aje yitwa Bukuru. Mukuru. Yego. Okay, uri umuki? Jewe ndi umusinzira. Usinzira, nuko babibwira ni ukuri amaze. Je ndi umusinzira, nkaba ndi umwishwa w'abadinzi. Abakoreye bagikwe. W'abadinzi ni kuko kabisa. Ah, utuye he? Jewe nkaba nti hano i Bujumbura. Bujumbura. Yego. Waje mu maki Bujumbura? Je hano i Bujumbura naje kwiga. Waje kwiga. Ah, warasoje se cyangwa uracawiga? Jewe uyu mwaka niwo wa nyuma. Aha niwo wa nyuma. Courage. Ubu nyine ejo bundi exeta. Ejo bundi ni ryari se? Muri uku kwa karindwi, le 29. Le 29. Ah, ya, courage kweli. Eh. N'amahirwe masa. Yego. Hanyuma se usanga ukora iki? Eh? Atari ishuri, nta kindi kintu uzi ukora? Mu busanzwe ikindi nkora Nta korari ubamo, ntaki? Aye, ta korari kweli, ta korari. Je Ah, icyo urumva uri nkora, umuyumbe tu. Ndakina. Ah, Aye, urakina. n'umuyumbe wacu. Je ndakina football. Urakina gusa nawe? Ugakina kuwe mwanya? Jewe mu ipoto. Mw'ipoto. Niyo nzi nkina. Mw'ipoto bavyita gute? Mw'ipoto nyine nuzi ukina gusa? Goalkeeper. Goalkeeper. Eh. Ah, umugardien. Umugardien. Ah, niwe Umugardien. goalkeeper. Apana umuzamu. Eh. Nyine ni kumuzamu, apana ujya Umuzamu ni muzamu mu ucunga Kinyarwanda. amazu. Nyine ucunga nyine ipoto. Ariko umuzamu niwe urinda ikintu, nawe urinda ikintu. Aya, hari bamwe bumva umuzamu bakagira ngo umuzamu ntujya uzi ucunga amazu buki. Ah, niwe muzamu. Eh. Naho. Umuzamu nawe uri umuzamu. Urumva nawe uri umuzamu. Ah, Nawe je uracunga, si ufite umuzamu. ikintu ucunga. Ah, je Ucunga ipoto ryawe ntiryinjire. Aya, hari ukuntu abantu bugenda bagayana ngo je Ah, ndi wowe urasanga ari Hari ukuntu abantu bumva nabi bakakugaya ngo we ngo uri umuzamu kweli. Ah, yes. Cyane, none ukaba uri umuzamu w'iyo ekipe? Je Gakenke. Kenye Gakenke. Gakenke kabisa. Uri umuzamu wayo. Ah. Okay, iyo kipe Gakenke se ikorera he? Yakorera hano Buja cyangwa se ni Ni hano i Bujumbura. Burundi bwose irabuzenguruka? Ni hano i Bujumbura. Nta division mubarirwamo? Division. Cyane ni ligue tu? Ni ligue. Ah. Ni ligue kweli. Okay. Numva ni nkaho iyo Gakenke ikaze cyane, nyamara nkunda kuyumva bayivuga. Yo, irakomeye cyane cyane kabisa. Okay, courage cyane. Na esprit, ndizera ko exit tuzayikubita. Hakika ya nk'intuzi. Mungu uzoyitsinda. Sawa. Hama kuri runo ruhande naho turi kumwe n'undi musore wacu. Iwe cyane ko ari umuntu w'amavibe menshi cyane. Yatangiye kera asambisha iwabo hano. Ngahe, wowe bakwita gute? Njyewe banyita Mugisha De Bruyne. The Brain. Ni izina ry'ababyeyi cyangwa ni iry'akazi? Ry'ababyeyi ni Ukora? Mugisha Prince. Mugisha Prince. Ukaba ukora iki? Naje hano i Bujumbura kwiga. Naranamaze, ariko nyuma y'ibyo ndi umukinnyi wa football. Uri umukinnyi wa football. Yeah. Nawe uba muri ekipe? Turabana n'uyu muhungu. Murabana muri iyo Gakenke? Yeah. Ukaba nawe ni mu bench ari wiwe? Mm-mm. Njye ndi umukinnyi wo hagati. Ah, uri umukinnyi wo hagati. Yego. Ah. None De Bruyne ni wagihise kubera nyine De Bruyne umukunda cyangwa iki? De Bruyne nagihise Ah. ni kubera ko ni izina ryiza n'umukinnyi nyirizina. Arashoboye, arabizi, urabona si byo guhisha, barabizi. Arabizi cyane. Ya, nagise kubera ko mukunda kandi mfana ikipe akinamo. Ariko atabizi cyane kurusha. Gusa rero iwacu yagize ga yatubwiye ngo nindamiye Coutinho, kandi sindabona Coutinho w'umuganda, ntawe ndumva. Yise. Kubwiye amateka yanjye ni igitangaza. Aratubwira ata Izina kibazo. rya Coutinho ryavuye, naje ndabizi Cyane, nari ndi igitangaza nubwo nagiye mu ipoto, ni igitangaza ku bintu byo kugira gutya. Bose bakaza kubunja gute kandi batubwiye ko uri umugardi? Jewe natangiye nkina Tangiye ukina. Kuri neuf. Ku 9. 9 neza. Bageze babona kufra kambwira ati Akayigura. ndame ti ni wewe. Ti bageze barinda bamiriza ngo ndame. Ni wewe gusa. Kandi Bose cyabaga ari bose igitego. bakaba birukiriye nubwo bamvunye, bazavuga ati urayitera cyangwa utayitera, ati mwumvise mutera. Urabona ko yitsinda se, cyangwa gusa wari uzi gukunja bikaja hanze? Ta nimwe nateye hanze, ni ipoto n'indani. Bituma noneho uvuga ati reka nje mu ipoto nanone jewe ngombora ibyo natsinze. Ngombora ibyo natsinze cyane. Uri Tukayabona. igikenya wa. None Debre, wowe ukaba uri umuki, ni umugardi wacu, ni igitangaza. Ndi umwana wo mwitira, nkaba umwishwa w'abadahurwa. Ah, ni sawa kabisa. Ya. Ya, mugize neza kutwibwira, ababazi baratubwira na mwene wanyu wababuza ari amabamenye. None hamwe Bujumbura mutuye muri quartier? Jewe nkaba ntuye hano mu Ijabe. Mwijabe, ah, bayita Mwijabe. Mu Ijabe. Ah. Jabe Mukaza. Ni Mukaza. Mukaza. Mukaza ngaho ni komine Mukaza. Eh, komine Mukaza. Jabe Mukaza, cyane. Komine Mukaza. Bizokugora mu minsi iri imbere. Hanyuma wowe ukaba utuye muri quartier? Naje ntuye mu Nyakabiga. Nyakabiga, ah, sarira abahazi nyine nabo baraza kutubwira mutatubeshe, cyangwa mushobora kuba mutuye mu Buterere mwamubeshe. Oya, ntabwo twaje kubesha hano. Nawe ukumva lisansi yo kubesha. Baratubwira nta kibazo. Hanyuma rero katubahe ikaze ku mukino wacu. Ntawe nigeze mbwira umukino uko umeze, niyo mpamvu mwahuriye hamwe mwese. Ibintu bimeze gutya: uwo mukino uko umeze bawita 10 battle. 10 battle, ntibaza murabumva ushatse kuvuga, ni umukino wo guhangana. Ndabimenya. Ah, Ngaho icyongereza cyiza. Yo, ni Nta 10 kibazo. battle. Rumwe mukino wa 10 battle ni umukino wo kwisanzura, namwe none kera mwifashe mukanguke muri kwifata. Turahari, nta bintu byinshi by'intuzi. Eh? Turahari. Mukanguke, mubuje, muvuge ibintu byinshi, muhangane, ibintu nk'ibyo. Hanyuma umukino w'ubu umeze gutya, kamabwire mbese uko umeze. Ubundi ni umukino usanga ushobora kubaza ati, example, mbabaza ikibazo, ndababaza ikibazo nkavuga: ese mushobora kumbwira amoko angahe y'imodoka mu gihe cy'amasegonda 30? Sibyo? Urumva ayo uzi niyo uvuga. Ushobora kubuza amasegonda ntuze amoko y'imodoka 10, sibyo? Hanyuma rero ngahita nkubwira ati wenda miyo uravuga angahe mu gihe cy'amasegonda 30? Wavuga ati Akarenza kuri zijya zanje navuze. Yewe, bavuga 8, bati njye ndavuga 10 cyangwa se 10 na arenga nyine. Hanyuma rero nkaguha ati uravuga ayo wemeye, niba wemeye 18, wowe ukavuga ati nta kibazo, nayavuge, we ntayo uvuga, akayavuga. Mu gihe yavuze akayasoza muri amasegonde 30, amanota araje iwiwe. Mu gihe atayamaze rero muri aya masegonda 30, inota riraje iwawe nubwo wowe utari buvuge. Ndibaza ko murantahura neza. Iyo ni example mbahaye, mutabishyira mu mutwe ngo mugende mufate amamodoka. Rega. Soko. Rero nafashe. Kera ko ndamakari. Uza angahe Angahe kwanza? y'imodoka? Jewe bwa Karina. Oya, kubajije umubare si kubajije amazina. Umubare ni kazi kantu akikaya mu. Uzi ndavi ngawe so. Oya. Iryo nota narishobora. Barimo. Aho ngaho gara bagiye kwibira kandi. Aho nzivuge. Amenyere aba mu Buyenzi cyane, azerwa n'abanya bo mu Ngenda Buyenzi. ntazi yo sitazi. Kandi mu Buyenzi ariko Zinigira mu n'abazakora Buyenzi. imodoka. Mu Buyenzi hariya niho Ah, babikorera ntiwumva. byose. Niyo mpamvu natanze example yo kuko yo kwama kubwira Kera ko 50 ndamaze zose. kubera arazi cyane. Hanyuma mureke dutangire rero. Icyo mbasaba cyo ni uko mugira mukanguka cyane, mukanguke. Turahari. Abantu kugira bavuga ati umukino ni sawa, ngo yaye ngo bariko bagira begamiye ngo bakonje, kandi ndabona abantu bacangamutse, amaraso aracyari ya yandi y'urubyiruko. Cyane. Ibintu bimeze gutya rero. Kandi ikindi, hari gushobora uyashobora kwemera turavuga ibibazo, ama réponses 7, kandi nawe ukabona ni makeya. Wenda hari gashobora kugera nko kuri 3 ukamucanga, ukamubwira ati ukubitamo ibintu yavuga iyi réponse nyayo, ukanga gusa ukamugora. VAR irahari, hari abaratuga muri commentaire, sibyo? None rero muzamucanga nyine, uzamubwira n'ubutumwa bwose kugira ngo abashe kwibagirwa, nibyo bifasha. No, amanota arakenewe. Cyane. Sawa, ubwo rero ikibazo cya mbere kivuga giti: mwese mwambwiye ko mwaje hano i Bujumbura kwiga, sibyo? Cyane. Okay. Mwaje hano i Bujumbura kwiga hano, maze iminsi itari mikeya. Ikibazo cya mbere kiravuga giti: ushaka kumbwira ibigo bingahe bya hano i Bujumbura muzi, apana ama université, ibigo by'ishuri, haba iby'ikirundi, porogaramu y'ikirundi, igikongomani, y'abafaransa, y'abongereza, ibintu nk'ibyo, sibyo? Niyo nshaka mumbwira amasegonda 30. Ushobora kumbwira mu gihe kingana cyangwa 30 ibigo bingahe? Jewe ndavuga bitanu. Ibigo bitanu. Zebri, wowe uravuga ikihe? Je ndavuga bitandatu. Ibigo bitandatu. Bitandatu? Je navuga birindwi. Ibigo birindwi. Birindwi akitaya. Birindwi tubirenze uko. Nyine ntazi urenza nabi. Ntabyo urenza, abivuge icyo naco. Ndabivuze. Nta ma university arimo. Nta ma université arimo kweri. Ngaha twagiye: rimwe, kabiri, gatatu. Hariho EPGL. PGR. Hakabaho La Solution, La Vision, Yavije. Ecoeca. Yakoica. Ecos. Ecosse. Ambassade. Ambassade de quoi? Ambassade ville. Ambassade Ambasade ville. Ville, ambassade. Ambassade ville hariya. Y'abaki ambassade? Y'abaki? Ambassade iba muri ville tayo muzi. Iki? Tuzi za benshi nyine. Tuzi zinshi kandi hari muri Ambassade Ambassade iki? y'abakongomani. Vuga ko Ah, yitwa. Amasegonda arakurangiranye wa. Na kuri 14. Yarangiye, amasegonda yakurangiranye, wirangayeho. Uzi ikibazo cyabaye? Sinari maze, dore nari maze kweli. Iyo Ikibazo cyabaye, ambasade ambasade niho gatandatu. zapfiriye. Hariho 14 iriya. 14 kera, amasegonda 14 se? yakurangiranye. Ni ikihe kigo 14? 14 mu Cibitoke. Cibitoki ni ikigo baravuga Ambassade de la République démocratique cyangwa se ambasade. Simba ni mpamvu nakubwira ngo Iyo ni résumé kubivuga ko ari Hariho ambasade. Ah, nicyo cyiciro ya de France, ariko nyine ni ambasade, ariko ntitwari kumenya ngo ni ambasade y'ikigo. Cyangwa bakaba bavuga ngo 14. 14 ni iki? Kuri 14 tiaba Cibitoke. Ah, kuri 14 kiranga icyo kigo bacita gute? Umwanya rero, ikindi ni ukoresha umwanya, icyo De Bruyne yakurushije. Ni kuri 14. Nicyo yakurushije ga, twagiye inota rimwe rikarigiye kwa De Bruyne. Basha, ariko muranye. We nuko amasegonda yakujanye, kandi ikindi yagucanze, yakugeza umucanzi. Hariho 14 na ambassade. 14 se ni iki? Cibitoke. Nano mutakura hariho 14. 14 de Cibitoke ni umuhanda. Ni umuhanda. Iyo ni aderesi waje gutanga. Sawa, hari ibigo byinshi aha haruguru, EPGL twakoreye za EPGL. Ecofe, Ecosse. Ekose, Ekofe, nazivuze zose. Sawa, ubwo inota ryawe kwa De Bruyne. Ni igitego. De Bruyne haguciyemo. Cya kabiri kiravuga giti: uno ukoresha umwanya noneho bibashe kugira ngo ugombore inota bagutwaye. Muri Afurika hari ibihugu byinshi cyane, sibyo? Kandi niba uri umunyabwenge urabivuga byose mu gihe cy'amasegonda 30. Ushobora kumbwira ibihugu bingahe byana muri Afurika? Sinkubwira ngo West Africa cyangwa se total. Urambwira ibihugu bingahe? Bami aravuga 10, wowe uravuga bingahe? Ndakuba kabiri. 20. 20. Mu gihe cy'amasegonda 30. 20, sawa. Mu gihe cy'amasegonda 30. 30. Ndavuga amasegonda 5 gusa kubitekereza, bishyire ku murongo, tuze dutangira. Wowe ntucange aho umugira wewe gusa icyo murusha ubwenge uzamuvuga gusa, wowe ukomeze ubivuge muri VAR baratubwira. Si uko twagere: rimwe, kabiri, gatatu. RDC, Burundi, Rwanda, Ghana, Gambie, Zambie, Zimbabwe, Mozambique, Angola, Afrique du Arageze. Sud, Great. Zimbabwe, Chad, Amerika turimo. Algerie, Maroc, Egypte, Somalie, Amerika turimo. Somalie, Arageze, arageze. Érythrée, Éthiopie, Hageze. Côte Ntacyo d'Ivoire, yasubiyemo. Cameroun, Ariyo yasubiyemo. Cameroun, Amasegonda ararangiye. Yasubiyemo kabiri. Oya. Yasubiyemo kabiri. Yasubiyemo kabiri. Oya. Kuri RDC. Ariyo yasubiyemo kabiri. Ndose bamucanganye ni ukumucanga. Commentaire baratubwira. Ntacyo turabimenya, baraza Kuko kutubwira. ntabwo Ariko warura Nariko mparura. wageje 72. 71. Inota ryagiye uyoba niba ari capable yuko yagize. Je ndi capable, nazanye impapuro zitanu. Turabibona ahangaha muri zitanu. VAR baratubwira. Inota turarimuhaye kuko yaberengeye. Ariko abivugira, ariko asubiramo. Iki? Oya, urebye neza baratubwira. Tuyumva we yanabirengeje, ahubwo ashobora yabirengeje. Hari ukuba yabirengeje burya, ariko Yabisubiyemo. atangiramo akabisubiramo. Ah, uri hasi niyo mpamvu. Oya, ntaco, inota turarimuheza kubera ko yabivuze byinshi. Kandi yabirengeje n'amasegonde Ariko uri kugira yamugwiriyemo. Nire. Nire. Niyo nyine inota rimwe yaritwaye. Ntaritwaye. Ko yavuze ibyo Uri yemeza. kubwira nire 0-0 twese Oya. Eyo nawe wowe Kandi wakuriye nabivuze hehe? 71. Ibyo ni ibya ruguru wazana bwari twagiye. Aha kino ni ikibazo cya gatatu, nacyo ni cyane Bujumbura, kuko ntabwo turibanda cyane hano iwacu, kuko ni igihugu c'amata n'ubuki kameme nyine, kandi ni nabyo ari Bujumbura turasenga, sibyo? Kandi gusa mwambwiye ko mutaba mu makorari, ariko murasenga, ndibaza mukomeje mu makanisa, mu bitaramo, hehe na hehe. Hanyuma ni Bujumbura, ushobora kumbwira amakanisa angahe mu gihe cy'amasegonda 30, yaba aya y'Abarundi, abanyagihugu bacu, y'Abafaransa, ay'Abakongomani, y'Abanyamurenge, sibyo? Gusa twese dusenga kimwe, dusenga Imana imwe, ariko ushobora kumbwira angahe? Je navuga atandatu. Atandatu. Wowe? Njye ndavuga arindwi. Arindwi. Turenzaho? Umunani. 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 Urayamuha cyangwa urarenza, uravuga ngo? Wavuze ngo n'ay'Abakongomani? Yose. Yose. Ah, oya. Anayavuga umunani. Avuga ayo umunani. Tongera tuguhangure, tuguha amasegonda 5 yo kubitekerezaho kugira uze kubivuga neza nta kintu kikugoye, sibyo? Twagiye: rimwe, kabiri, gatatu, tangira. Ambasade ville. Amasegonda gayatangiye. Hari EPG. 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 EPG ni hari ikigo. EPG kanisa. Kanisa iba gituye. EPG kanisa. Iherezo. Umoja. Umoja. Umoja we. Haba Umoja ni Bujumbura, okay, ndayibuka. Umoja Cibitoke. Umoja. Twagiye. Girigare. Cote d'Ivoire. Na nani na Cote d'Ivoire. Karumeri, hakabaho na Na ambasade. Katolika. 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 Ay, ay. Niyo Katolika yavuze ngo bose. Tidusenga bimwe, barabasenga Mariya, twe dusenga Amasegonda Yesu. arakurangiranye. Katolika si abanani basha. Katolika bibaho. Baravuga amakanisa katolika, kuko yego nabo si Imana kanisa byo. basenga Ni Imana. kanisa. Ni Mariya ndamu, ariko ntabwo twabishyira muri ibi. Ntabwo twabishyira muri ibi. Twabishyira mu makanisa, urumva ni katolika nyine. Katolika. Aba ni ama église, bavuga ngo église katolika. Ah, ah. Bazabivuga. Bazabivuga. Aya ndabi bare baratubwira, kandi icyo nzi cyo ntabwo ibyo bibaho. Nubwo yanavuze. Yaratarasoza. Yarataranasoza. Nari namaze ariko kubitemo cyane. Yarasigaje zitatu, avuga katolika, muri make yarasigaje zibiri. Kandi amasegonda yanakurangira. Yanakurangira. Yanakurangira kubivuga. Inota turajana ahangaha kwa Debris. 3-0. Ikibazo kandi ukora ibintu bikeya, ndetse icyo Debris ntibite kuzavuga karagucanga ugira umucanga. Amerika igira kanisa. Uraza rero icyo ukora, wowe uzavuga gusa, wibande ku uzawe ubivuge, uze guharira nyuma amasegonda itarakurusha aragutwara. Karambwira ngo Amerika. Yakurushije, agize ibibazo bibiri atwaye, ufite kimwe washoboye. Ariko nango ko umuntu aravuga ijambo ngo EPGR kubona. Hariya rero birasaba ko ugira uza kwibanda cyane kuzo twe turi kugira. Rero ikibazo cya kabiri, cya kane. Ko nambona byabacanze, ubwo gushaka nire si uko bakurusha bibiri ako kimwe de Bitatu. Wamaze gushobora bibiri. Bitatu. Bibiri. Ni bibiri, bashoboye kimwe, tugiye ku kibazo Yashoboye cya ikihe kimwe? kane, nicyo yatangiriyeho. Hari ikibazo yashoboye. Kijya kibigo ntacyo yigeze ushobora. Ntacyo yigeze ashobora. Mbese nta na kimwe yashoboye? Jene muri Nawe ibyo ikigo ntacyo Ntabyo yashoboye. yashoboye. Okay, amazi nayo Ariko nguhaye. ibyo by'ibigo Oya, mwanyibye. ntabwo twakwibye. Navuze Wavuze nabi. ambasade, Ambasade ambasade mu 14. ville. Kandi zose arizo Ambasade zihari. ville. Ntibiba. Arizo ntibiba. Kandi ikindi ibaze nk'abantu bo muri ntuzi, tubwe bo muri Kenya cyangwa Tanzania Aramenya niyo ngo ari ambasade ambasade. ville icyo ni intuzi ni Ambasade ikigo. ville nanga mu Ekore ambasade ville. Ambasade ville. Ari muri Abana. ville aba ambasade. Nyinshi cyane. Twagiye ikibazo cya kane. Debrine yagutwaye, ndakurahiye. Kandi ibibazo ni bikeya, sinkubwira umubare, bisaba ukoresha ubwenge bwawe umurushe Kugira ngo nawe. agarure amanota Hakiri yatakaje. kare, twagiye. Birakugora pa. Icya kane kiravuga giti: aha mu Burundi murahazi cyane, muva mukora ama sorties, muja gukina ama match hirya no hino cyane pe, musohoka hano i Bujumbura. Mushobora kumbwira intara zingahe za hano mu Burundi mu gihe cy'amasegonda 30? Ese intara? Niyo Intara ni commune. ama province. Province cyangwa Apana commune. Eh. Ni ama province. Uri ho oya, antuza ama province hano mu Burundi. Province je connais. Ya tikone ngahe, twagiye. Ushobora kumbwira rero mu masegonda? Ni abiri. Ama province abiri. Wowe ushobora kutubwira ngahe? Nindira nde. Ngo amasegonda 5 gusa gutekerezaho. Atatu. Atatu. Debri, wowe? Nje nayavuge. Nayavuge. Ndabona nawe ngahe twagiye: rimwe, Atatu gusa. kabiri, gatatu. Alexander na Dis. Hariho Ngozi. Ngozi. Ngozi ni iki? Ngozi ni iki? Ngozi. City. Ngozi, Ngozi iriya. Iki. Ngozi. Bavuga intara ari iki mu Gifaransa? Hakabaho na Yesu wanjye. Hakabaho na Berceau de liberté. Ese ko bwaba bugenda? La Ngozi. Ngozi se na Muyinga. South Africa ya hepfo. Iwe na Gitega. Na Gitega. Gitega. Kunturika pabure bizahavuga. Ariko papa. Vuga neza, amasegonda ngiye gushirana. Iwe ese ko nariko mbibona none bigiye? None sinzi ndabibona. Hariho Ngozi. Province. Aha. Hakabaho nani? Amasegonda aragushirana. Ayiwe. We ni ikihe kibazo ufite? Za Ngozi, za Ayiwe. za Gitega, Urebe ko ndabivuga. Muyinga, hehe? Hano gutya hepfo. Nari ngiye kuvuga Ibaza ko Deborah Ngozi, akurusha amasegonda Cyanguzo ubwenge. na nani na Muyinga. Ibaza ko amasegonda Izo yakurangira nari nyari ngiye kuvuga. utekereje. Nzo wari ugiye kuvuga amasegonda yarangiye. Ubwenge se yawe ufite ikibazo wawe bakurebe Kandi neza. mbivuze gutya zose mba mbibonye. Waba ubibona byari. Ariko ukaraba kubivuga kandi twiga tukugora cyane. Ufite ikibazo, bakurebe neza aya. Afite ikibazo. Urebe ahubwo uri kujya kwipimisha. Ariko nange ko Yo n'irindi muragorana. nota. Ah, turagorana gute nta province atatu atatu? Province atatu ko ndazimenya. Navuga Ngozi, naja kuvuga Gitega mukaba Turi capable yayo. Wowe Ariko turi capable. nari ndi kapa. Wowe Ni Ngozi, Gitega Ngwese na Ngozi Cyanguzo. ariko twakiguheza. Twamwitaho amagambo yanjye tuyite. Ngwese na Ngozi ngo ari nako na Gitega. Ah, wumva turi na capable yango Muyinga. Oya, gusa uvuga nyine ati iki ni kaza iki kabiri. ni iki. Iryo ni irindi nota ati Ikibazo. None barangusenda zero. Cyanguzo. Hasigaye ibibazo bikeya, twagiye icya gatanu. Bya pari kuri intamiyo. Bandamiye ni hoho cyane twagiye, aho bazaba batubwiye muri commentaire siko kwiza. Ni ukuri. Bazaba batubwiye niba twakwibye. Mwanyibye. Baratubwiye n'amasegonda bazaba bayabona ko byagenze n'ibyo wavuze, ariko sinibaza ko twakwibye. Mwanyize. Twakuye ku murongo neza, wenda ureke. Buriya ikipe Mbese- yatsinzwe ntizi buri cyitwa. Iriya mu kamera bazahabwa abakongomani ngo niba ari amaririshi. Ni amaririsha, aya ni amaririsha. Karagorana cyane. Karagorana, batsinzwe ntibamera gutsindwa kandi ikipe yatsinzwe Twagiye. ibura amanani. Reka ndamiye aragorana cyane n'umusanzwe, none akarusho ntari kuvuga ibintu bye ngo abisoze karazisha ibintu bitatu birakunaniye amaprovince. Province ko ndazimenya mwe mukamvugiramo. Kadusimbe tuje ku kibazo kigira gatanu, sibyo? Ariko iyo noneho nshingiye kubaza amasegonda, ni ibibazo nshaka kubabaza nyine kugira abantu babatahure banabumve. Ni akabazo mbabaza kiri umuntu nyine aragasubiza. Cyane. Sibyo? Ariko noneho sinibaza ko turujuje kandi mu manota, kuko teni bato ndame yamunaniye. Ya kera byashize, arabizi ko byamunaniye. Ariko iyo bashiramo kamwe. Ugasanga hari ukuntu hari ukuntu umuntu uza usanga mu manota, uza usanga hariho bwandagaswi Hari bwa gusanga- histoire bwa bibiri. Ndagaswi nuvuga gute? Imvugo y'abantuzi. Ugasanga histoire ari sur 20. Uza unanirwa cyane. Ukumva mathématique ari sur 40, iyi ngiyi usanga ari sur 40, kama nkudouble, kama nkurusha, kama. Sawa, hari akabazo gasekeje nshaka kubabaza rero, sibyo? Muri ndozi navuga ko wenda muracyari abajene, ntimurashaka, wenda n'abashatse ntukibabaza n'abatarashaka ntukibabaza. Ese hari igihe uziko ngo ukura tereta cyangwa se warafatishije, ufite umuntu mukundana, sibyo? Wenda nubwo utamufite wowe, abantu bakundana hari ukuntu bakunda kwitana, sibyo? None se muri aya masegonda nabahaye ushobora kumbwira, hari amazina menshi baza bitana, ushobora kumbwira amazina angahe? Muri ayo masegonda najyo cyo kiraba ikibazo cyo muri ten button. Yego, kuko niho ndamiyari usanga ariwe kuyisanga cyane. Atatu. Hari amazina akunda kwitana abantu Atatu bakundana. gusa. Amasegonda 30. Atatu. Urazana utwawe twuzuhitana. Oya, nta kuko Byo twumva. nta kibazo rata n'utwo ubu ushobora kubona ufite utwawe umwita. Ndavuga. Turi tuvuge ngo umubare hari ushobora kuvuga utwo woza umwita, abantu bagahita batumenya ntaco turatwumva. Muri make dushaka ni ukuvuga akazina kari populaire cyangwa se ako abantu bose bazi. Populaire ari nubwo utari populaire ku bantu bose, ariko abantu bake Ariko ko abantu batuzi. bangahe bakazi? Ndavuga turi. Ariko apana Ndamurenza. kurema, nurema naho baratubwiye muri commentaire, hari gushobora kurema ati iki ni iki, ariko reka turekere aho. Hari gusanga naho kazwi cyane. Ngaho ushobora kutubwira amasegonda angahe? 30, atuzina uzo mwita cyangwa baza bitana kandi uratuvuga. Uravuga umubare ngaha, bantubwiye umubare rero. Ndavuga dutanu. Dutanu. Utuzina dutanu. Utuzina dutanu. Dutanu. Uratuvuga pa. Dutanu. Njye ndavuga dutandatu. Dutandatu. Natuvuge. Dutandatu. Natuvuge, apana tugize umwitiriya. Iki, Oya, iki, ndavuga uturi populaire, turi populaire. utwo ukunda kwita ntuze. Wosanga twebwe tutabizi. Gaye twagiye debri gatatu, tugarure amasegonde ni andi 30. Rimwe, kabiri, gatatu, twagiye. Mon bébé. Bombe. Sweetheart, honey, chéri, chouchou be, bébé. Aho arayamaze, hari utundi urenzaho? Cyangwa se Ndamubwira babe. Twibagiwe gusa inota yararitwaye kandi twitwa hariho tukumenyereye tuze ukazamubwira gute tujya kaza wenda tuze. Muri twe twose azavuga Sa? kamwe. Mike Sambusa. Sambusa ni iryo zina ribaho? Ah, uko niko azayituye. Uzamushakorera azama nkibona nk'isambusa imwe n'isambusa azama yibona. Ah, tureke isambusa, nta soni uzumwita. Reka. None uko twakunanisha uko ugira gutya uko tuvuga Umukino wa twose. ten battle Debra, urabona ko Debra ashoboye cyane haba muri geography he hose arisanzura mu magambo. None agaragara. Ntihaze. Shaka umutwara. Ntihaze. Jetara kamwe ndashaka. Ngo mu muki? Wowe umutwara ahantu ashaka kubwira turebe niba basiyuzana. Ah, ndashaka ni ahantu uri. Uri foro basi. Namwe murebe gusa. Turebe. Hano twere tanu. Sawa rero, reka basi maze ikindi kibazo. None se muri football, sibyo? Aho noneho ntananirwa baba bamwica. Ari amasohoka suko twagiye muri football, ushaka kumwe abagardien bangahe? Ni mwese ariko kandi ariko niwe Karabaye. duhera. Ni jewe. Jewe. Abakipa bakina muri Europe. Abakipa. Muri Europe bazwi. Jewe navuga. Bonisi nawe tugushiremo. Navuga se. Nawe wishyiremo. Wihereho. Ndishiramo. Akikaya mu. Uravuga bangahe? Ndavuga nefu. Nefu. Nefu baracyari bafite, ndavuga ati. Uravuga 10 muri Europe cyangwa tugire na hano gusa mu Burundi Nushaka wacu? umushyirire ku isi yose. No mu Burundi dushiremo, niho uri capable cyane. Kitia sasa na Urundi nasema mimi nasema. Niyo niyo dukeneye umurushe nawe aba ari capable kubera ko muri abana ahantu heza. Jewe ndavuga 15. Ku isi 15. yose 15 ndamuri capable. Akikaya mu. Nayavuga. 15 abagardien 15, twagiye, amasegonda ni handi mirongo Ese itatu. uku nguku reka Ngo mbabaze. amasegonda 5 yo gutekerezaho. Ndavuga buri muntu wese. Umukipa izina uzwi. Uzwi. Donnarumma. Kera ko watangiye turaguhamba. Rimwe, sawa. Rimwe, kabiri, gatatu, twagiye. Hariho Donnarumma, Ter Stegen, hakabaho Ndami, hakabaho Movit. Movit. Akikaya mu, hakabaho. Abamuzi muratubwira muri commentaire. Baramuzi. Hakabaho hakabaho Ederson, hakabaho Raya, Raya. hakabaho. Ryan wa ni ekipe ndami. Reka mbabarira, hakabaho Raya, hakabaho na nani? Sanchez. Sanchez. Sanchez, hakabaho na Amasegonde hakabaho na yakurangiranye kandi ntabwo ntangira pe nta ewani kuragira geza ariko byanze. Black Courtois. Ukera muri Gakenke mu gagardien Urebe bangahe? abo bose kweli. Ba Ederson, ba Alisson Becker, Aba- Ba Bono, Emiliano bariya- Martinez. Ibaze uyu uhera gusa muri Gakenke wenyine ukavugamo abanyu. Cyangwa muri Ibaze. Gazi bamuzi muri commentaire. Ibaze kweli ba Gatsby bandamye ariko wivuze noneho nanakorohereje uvuga ati uzuvuga n'ikipe abamo bunyine noneho Kuvuga batanu. None ko Urumva ni imikango ya tugutware hehe? Yogweza inota. Eh? Ubivugire wenyine. Tugutware mu muco ture ko hasi wogira inota ariyo tubatwara. Njye nta kibazo aho hose ngenda sisipre. Sawa, aho ngaho turarangije ibintu byo kubazanya amakesho kuko ino na tenibati ikunaniye cyane. Kambaza akabazo kamwe rero mu muco wa hano iwacu hano mu Burundi, sibyo? Ese iyo ntabwo ari amasegonda ariko ndababwira naho hari muri commentaire batubwira niba mwananiwe cyangwa se mwashoboye. Frigo bayita gute mu Kirundi? Yo. Ngahe mutubwire. Mu Kirundi? Mu Kirundi kandi ukizi aceceke kugira ngo utakiza ariwe tubwira niki. Rukonjesha ibishyuha. Uzaza ibishuha gusa baratubwira hariya. Ntacyo tuzi. None nshinga ngo Iyo hari icyo nuko bazavuga. mwateka. Wowe urakivuga ndamiyavuze ko rikonjesha ibishuha. Njye igikonjesha. Igikonjesha niko bayita. Ariko si. Tekereza neza uvuze ko ari igikonjesha ibishuha. Ariko wapi. Ntakwa wibuka urumva wowe vugire ponsi yawe uhagazeho. Nimba afite réponse avuge, njye nta konse. Nta. Ntakunze. Ntakuze. Nanjye ntakunze. Ah, ubwo turafata ko ari rukonjesha ibishuha, wowe uvuze ko ari ntuzi. Igikonjesha, Igikonjesha. tout. Bacita frigo mu Kirundi, wenda ni igikonjesha sa ntaco. Ubwo wenda uwabishoboye baratubwira hariya, je ntaco mvuga kugira ngo hari abatubwire niba mwabishoboye cyangwa se bafite ukundi bavyita gutandukanye n'ukwanyu. Sawa, ikindi kibazo kiravuga giti kimuntu aravuga ukwiwe, sibyo? Avuze ko ari iby'urubyiruko, n'abatari urubyiruko barabivuga. Baraza aha ngaha, tuzobazana, wenda nimukundwa muzogaruka, sibyo? Hanyuma ikindi kibazo kiravuga giti ni ukwisanzura, ariko nababwiye muravuga, apana kwifata mwamwe. Aha ikibazo kiravuga giti hariho amateka nyine uza ucamo twese, naho si twese, ariko wenda sinzi namwe, wenda ubuzima waciye umunani Bujumbura n'ahandi wabaye, ni ikihe kintu ushobora kutubwira, sibyo? Uraseka iki? Kera. Kera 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 none. Ugarutse n'uwananiwe. Nyereke hashize. Ni ikihe kintu, wenda si kimwe, ni byinshi, urambwira ibintu tubwira kuri bitatu byakunejeje cyangwa utazibagirwa, byakubabaje, ikintu umara kuzumva cyagusekeje utazibagirwa mu buzima bwawe, cyangwa se cyakubaye cy'agatangaza we wana aho kitababaje, gishimishije nyine, wumva cyakubaye nawe uwo munsi ugatangara, cyangwa ati none kino kintu twebwe ni gute? Ngahe. Jewe icyo navuga, Ni bitatu, ibintu bitatu nyine bitaza yo kuvamo, umva reba byaba amateka, akantu k'agatangaza wahuye nako. Nishika hano mu gisagara. Hano mu gisagara. Ozi bakubwira ngo itiro. Itiro, itiro. Itiro. Itiro, bakazumva ko ari iki? Twari tumaze gufunga. Atari itiro y'abakobwa iryo zina. Siko twe twari tumaze gufunga. Mwamaze gufungura. Tumaze gufungura gufungura. Niko kurya. Kurya. Ah, numva Twari ikintu tumaze usigaye kurya. ukizi cyane. Barambwira nyine twese twipuhisha nyanganga, nyine twese tumaze kurya. Arambwira, nyine nari ndi umushitsi, arambwira ngo se ngo ufite itiro? Ufite itiro, wibaza ko ari icyangombwa. Je ndavuga ati iyo itiro usanga ari buryo bwo kwikisha, nti nabwo babuzane umuntu afungura rero. Kuko wahise ubabwira pa. Ah, umutima. Urumva yari azi umutima Umutima ko ari gaje nari ikintu cyo nibaza ati kurenzaho nta umaze kandi kantu ko gufungura. kurenzaho. Wati bazabona ufite itiro, ngo se ngo ufite itiro? Ngo se ngo ufite itiro? We tumenye kugira ngo ni Kega kujya ngo umushitsi bazamubwira gakeya. Bagugwa makeya nyine Maze bakakwitaho. rero nje ndababwira ngo navuga ati vuge ngo yego, baravuga ngo ni ubuhubuzi. Navuga ati yego, itiro rirahari, ndarifite, itiro ndarifite. Nabo bama banjana, bambwira ngo ngwino, bama banjana mu cyumba, bamaze kunjana mu cyumba. Wowe urumva wemeye ko ufite itiro, wiyumvira ko bita birangirira aho ngaho. Je ngira ngo nyine barama Wenda barama bati none n'umukire afite agasoda ari burenze. Agasoda gakanye. Ariko mvuga ati ahangaha kweli umuntu araguma yayitse. No Bama nubwo ubuzima banjana atangira mu muri Bujumbura. cyumba. Ah, turaryama. Bamaze kunjana mu cyumba, baba bambwira ngo ngaha Ibaze. ahantu Kandi hari wari ugisha mu Kandi gisagara, uzi ngo ugiye kwicara ubanza ufate Umuntu kwanza akayaga. rero kwanza Ibintu byaho niba bagutwaye mu gitanda. Iyo utashyira narushye. Aha ngaho mu gitanda nta telefone nari mfite. Ntacyo. Baca nanguma mu ndeba buzima. plafond gusa. Aho ibaze. Nguma ndeba Ni ukuri. plafond, ndavuga ati Mana we, uku nguku iri ni ryo tiro rero bazavuga. Ubundi bagusobanurira wese utahura ko itiro ari uru. Itiro rero ni Cyangwa waje kumenya nyuma, umenye ko itiro uje kubitahura nyuma, basi hakiriye Naje ko itiro ari kubitahura nyine ari nyuma. ibitotsi. Nabajije umukozi ati ese yewe umwana ko afite itiro? Nawe nivugisha ngo umwana ngo afite itiro, maze arambwira ngo yaye, ngo kera ngo aya masaha ngaho yari mu gatondo. Ah, Ndabaza ati ese itiro kwanza woyimbwira? Uza kubitahura nyuma. Amabona kubimbwira, mbona kubitahura. Babambazaga rero ngo ese ngo ufite itiro? Ati wapi, nje Nta nta tiro tiro. ufite. Kera ntangira. Waraba kera umunyamugi yari yabitahuye. Ngahe, icya kabiri ni iki? Icya kabiri. Cyagusekeje cyangwa se waciyemo Banza ahantu. kwanza ubaze uwo mugabo. Akandi kara Niwe gatwahereyeho, nitugira ukwira mélange ukuntu nyine. Iyindi. Utabyo wibuka nyamara. Akandi kantu. Urumvaga ibintu tugiye guhimba bisa nkaho yari ugiye kubihimba. Ikintu cyagushimishije. Cyangwa se cyagutangaje wabonye ahantu ukavuga ati, "Ah," cyangwa se cyakubaye ugatungurwa. Icyo kintu cyo sinokivuga. Aho nicyo kintu gikenewe. Nyine. Cyagutangaje utazibagirwa, amateka ubwira uvuga bati data we, ayo mateka waciyemo ngadusengereza ka shapu kubera amateka waciyemo ntawe usumenye, cyangwa utezera imikashi yawe. So reka reka. Nicyo ngicyo gusa kiza kigutangaza cyangwa se Ikindi nyine kivuga. Oya, nicyo nyicyo nicyo dukeneye, ikintu cyagusekeje. Nicyo dukeneye, abantu ngo bamenye ati amateka Oya, yaciye mwe. yabona. Oya, kitubwiye icyo ngicyo nyine wari Ah, uvuze. Nyine. Iyo toilette byagenze gute? Yo. Nuko nyine niyo nicyo garutangiye kuvuga. Toilette. Da. Nyine umuntu kujya, umuntu nyine akanda gutya. Muri toilette. Muri toilette. Niyo duheze Amazi inkuru neza akaza. uko byameze. Amazi Byagenze. Jari ukuntu nakanze, jega baba bambwira ngo numara wamukanda, je ndakwega, nama nkwega, nama kuramo ibintu by'abandi. Ukuramo. Uraharibisha muri Mbese kujya muri toilette tugira gutya nyine. Je nawe mparibisha, nama nkwega cyane. Urakoresha uragashogora. Ndagashogora. Nose mukambi ntimwamusigira izo toilette? Mukambi zaho ni gute? Ni dumblu. Iyo nta hantu zo kanda. Uzitwaza nyine kinani. Urumva wari umenyereye iriya ruguru. Ruguru. Ruguru yo. Ushike hano ati iho urakanda. Ngiyo ngo urakanda. Amara urashogora. Je ndashogora. Tangaza. Je nagize ngo narakanze hagati gukanda kuri nabzoba. None wari gupinga abantu bamenyera umujyi. Ariko Wigira jekone. Ukuranaga umuntu agishika mu gisagara. Ushaka kugaragaza akarere bazakubwira ati Azama nuko. yigira jekone. Wigira jekone nyine bikakubaho. Ah, ibaze. Jega rero nigira umujyi, ndagashogora. Uriga i Kenya wa, ushobora Maze kuza ugashogora, baza kubaza nayembeshera umwana w'abandi. Ah, ibaze ni ukuri. Nayembeshera umwana Aho w'abandi. niko iyo famille yari ifite ibigeragezo. Kwakira umuntu nkawe. Ngahe wa tubwira icya gatatu. Icya gatatu kimeze gute? Cya gatatu. Nta buzima wabayemo mu nkambi. Mu nkambi. Koresha amateka yawe, umuntu bwa za mponyotse, mponyotse nikunda kumva ko babikwiye. Ukamponyotse ni iki? Mu nkambi twaba dukina ballon. Apara utavuga icyanje. Kamponyotse urahita ubwira aho tubwira Ah, icyo wawe twaba dukina ukina. ballon. Gukina ballon nyine twaba dukina amapenaliti nyine aho ngaho, bamaze gutera amapenaliti kangahe? Ariko niyo nyine kamponyotse. Ni kamponyotse. None amapenaliti asigura kamponyotse. Yo. Zagenze nziyo kamponyotse bayikwita abantu bose. Iyo nkuramwo amapenaliti, maze gukuramo amapenaliti, baravuga ati ta wundi mugarde dufite atari Yo. wewe. Ejo baranyiza kandi batera agashuti gatoya, singaye nagize gutya, kama kinjira. Amare Kamaze kwinjira. kwinjira, barambaza ati ese ndamye? Zagenze. Ni gute ndamye we? Ati kamponyotse. Ubu karaguponyotse nawe ujyavuye izina Nyine ntabwo aho ngaho bazakwita. rero bamatangira kunyita mu kamponyotse. Kamponyotse. Naho ngaho ryavuye. Aho akazwira muri ekipe. Aho ngaho, ariko niyo ekipe, iyo ekipe yagarutse aka kanya, Sporting. Sporting. Sporting FC, iyo timu, iyo timu ebana. Niyo musasa. Ebana Bayigira amatsiko. Iyo timu niyo ebana ubu nyine nifata neza, ikajamwo neza neza, bakiyunga fresh fresh, niyo izofata Musasa yose. Musasa yose. Musasa kabisa. Uyigeranya na M23 ko ari izifata ahantu nikomeze inahafata none nawe. Nizofata Sporting Musasa. igiye gufata ahantu i Musasa. Ngaho dusimukire kwacu hano, ngaho tubwire bawe ubuntu. Ndamega ari umunyarwenya cyane kandi nawe ntitukubujije, atubwira ibintu yaciyemo. Nanjye ndayibabwira se. Nivyo dukeneye, inzu nyine nawe byagubayeho by'igitangaza. Nibyo ibishimishije cyangwa ibibabaje? Byose, reka nikakubabaje ugata akantu, nyamara akantu kakikurimo n'ubu ngubu, akantu kakunezeza n'ubu kicumva ati ego akantu ewana karantangaje. Icya mbere N'ubuzima kiba waciyemo. kinshimisha kwanza Cyawe. ni igihe twari ko dukina match yahuje ikipe nyine ya Sporting ari kuvuga. Nawe ibamo? Nanjye nari ngibamo, nyine tukibaru nyine kiraza nyine. Kiragaruka muri forme. Iyo kipe twakinanye nayo ni iy'Ababembe. Y'Ababembe. Icyo gihe twakinye umupira utangaje, turishima, natsinze igitego, navuga ko aricyo gitego muri carrière yanjye Watsinze. nishimiye. Kirakunezeza. Natsinze igitego cyiza cyane. Niyo match twamaze 2-0 twatsinze iyo match. Niyo match yanjye. Nakuyemo penalty. Umukipa Nakuyemo penalty. Twabaye kamponyotse noneho. Uwo munsi nanabaye igitangaza, amazi. Igitangaza, twabaye ikimenya bose mu Kanda. Uwo munsi. Uwo munsi niwo bose. Niko Ababembe bari barasaze cyane. Utarutuzi yaratumenye. Wese yaratumenye, abagore. Ababembe bari bakaze cyane, bafite Nta ikipe n'umwe wari ikomeye. uzi ko twotsinda iyo kipe kuko yari Bose bari baje baba bavuga ati abapeti baratsindwa 7. Baratsindwa 7 7, ariko tugire Ariko Mwe murabatsinda. Turabatsinda kubera burya bumwe. Numva Sporting ikaze cyane. Yari ikaze cyane, yari ikaze, kandi ko turanayizura. Ko murayigarura mu murongo. Abayifitiye amatsiko muzayije, muzatwunge mutugane. Bazi amatara yose naza muri Sporting. Icyo nicyo cya mbere cyanshimishije. Umva ni akantu N'ubu nyine kagushimishije. nza nshibuka nkumva Ukumva uranezerewe. ndanezerewe. Hanyuma icya kabiri? Icya kabiri. Kantu kakubaye karagusetsa. Karansetsa, ngiye kuvuga kandi kambabaje kwanza. Kakubabaje aha Nyine ngaha nta kankoze kibazo. ku mutima. Mugihe nari nagiye, mama, nari nagiye gusura mama, yari agwariye ahantu baza bita Ikiremba. Ni hano nyine mu Burundi. Hano mu Burundi. Bari bagiye kumubaga umwingo, sinzi nimba babuza benshi hano mu ijosi. Ngiye kumureba nyine aho Ikiremba, ndatungurwa n'abantu nasanzeho. Byanteye nk'ubwoba, ndababara. Abamwe bari abantu bamanitse benshi amaboko, abarwayi. abandi bamanitse amaguru. Donc nsa n'uhungabanye kuko bwari bwo bwa mbere mbonye bene abo bantu. Ndikanga, ndavuga ati: "Uko aba bantu babaho?" Mbona ko nyine ari ibintu Bikora ku mutima nyine, ubona ko yohanisi nta birababaje, keza kayo. Nta keza kabyo. Icyo gihe na mama yamambwira ati: "Ntukifuze gusubira kandi kugaruka hano Ikiremba, kuko ibiza bihabera." Nje aranambwira ati: "Nje nabonye umuntu upfa imbere yanje, batambukana imayiti ndi ku gitanda." Twari turyamye muri salle imwe, aryamye kaho, nanjye ndyamye kaho. Guce mu gitondo baramutandukana ngo yapfuye. Ibaze. Numva ko ari ibintu biteye ubwoba n'umunsi mbyuka Umva nkumva biri ikintu nk'ubwoba. kikugumamo nyine, cyakugumyemo. Nico kintu nyine nza nibuka nkumva kandi ndanababaye cyane. Birumvikana. Unihanganega, Nta bizakuvamo. kibazo. Yeah, nta kibazo. Ngahe icya gatatu ni iki? Icya gatatu nanje ni ngera hano mu gisagara. Icyo cyo tuba dukeneye cyane. Ntarahagera, tukiyumvira ku mazina, bakatubwira ngo none Bujumbura, donc ni nka USA, yuko tuza tumva ubu. Umva, ni yose muri Afurika ni niho twumva Bujumbura. Ariko mare kuhagera naratunguwe no Usanga ndavuga ati: "Si uku." Wakazumva nkaho haba iki kitaba n'ahandi. Tuvuge par exemple nk'aha ahantu twicaye. Televiziyo yabonye ari yabonye. Mu bwiza cyangwa muri Nabonye ville. Pancarte banditseho gusa nyine ngo Baza bandikaho, baze bagashyiramo ubutara. Okay, ndakibona. Kijya yarakibonye, yavuga ngo Bujumbura yose ngo irimwo amanana amateleviziyo ngo Okay, rero ukabona televiziyo irimo image imwe gusa, tubitekerezeho. Naje Ukazumvira Bujumbura ko ari ikintu kirenze cyane. Ukuntu urimo gutekereza USA ubu nyine kano kanya, niko naje natekerezaga Bujumbura icyo gihe ntarayigiramo. Ariko mbere kuyigiramo, mbona nkaho ari ibisanzwe, mbona Ibisanzwe. Ntabirenze. Uri kumubwira uyu nguyu. Mwari kumwe igihe yaje? Twari turi kumwe. Mwarazanye. Twari tuje gukina match. Noneho gasi ndambara. Uyu waje agira amagambo menshi. Maze uno Sorry. mutipe ndamubwira ati: "Wowe kurabona bino, woja muri ville na kijya kindi." Icyo gihe waba uzi muri ville ndabi. Gusa Nuba mwarashikeri mukashaka kukwiyemera wivugira. Kandi naje wasite mbere hano kumurusha. Aho ibaze nuko kakukurusha amanyama. Twaziye rimwe. Cyo gihe twari tuje gukina. Amare Icyo gihe usanga gato Bujumbura ushitse bwa itandukanye. mbere, nsanze nyine ari ibisanzwe. Ninjira mu nzu nasikiyemo, baza hari nijoro, bazana indya nyine, bazana turafungura. Bashyiraho umuceri, bashyiraho ibishyimbo, noneho sinari nzi mayonnaise icyo ari cyo. Mayonnaise tukaza nayibona mu mafilime. Ntabwo nari gusa mayonnaise, Mayonnaise. ariko simenye icyo ari cyo. Ah, mwashike mu kirori? Oya. Nsisiga. Muri famille wagiyemo. Bazanaga nijoro, bazana indya, bazana umuceri, bashyiraho ibishyimbo, bashyiraho isosi. Noneho bazanaga na mayonnaise, sinari nzi Mayonnaise. mayonnaise icyo ari cyo. Ubundi tubibaze ko ari amata bashize mu gicupa. Sindamara nijoro, bafata akayiko bakaza bashirishamo, bagatoramo muri cya gikopo, bagashyira ku bagashyira isahani. Ku biryo. None agambwira Kavani, grand frère, namubwira ati: "Mani, ibi ni ibiki mwamudushira? Nta mata mwavuruze mu gikombe?" Ikivuguto. Ni ikivuguto mwamukoresha ikiyiko, kandi nzi ko batazakoresha ikiyiko mu mata. Nawe ubwe kwanza abanza guseka, arambwira ati: "Ntaho kugaya, Yo nibwo bwa yaga. mbere gushikana." Ego. Ino niyo mayonnaise bazavuga. Iyo mayonnaise. Yikanga, aravuga ati: "Je nari ko mayonnaise ari nk'ubuntu bw'ubuhuru." Amari nose mayonnaise urayirya se? Noneho ga ndayirya, mare kurya numva nyine iranaryoshye da, iranaryoshye kweli. Wowe ntiwayanze gusa ugaragaza akarere k'ahantu uvuye. Umunsi wa mbere narayikunze, n'ubu nyine n'uwo mpano nayirya. Ya. Irananyohera, nuko nicyo kintu cya mbere aza nibuka nkigera hano i Bujumbura, kikanansetsa njewe ubwanje. Biba birumvikana. Wowe ubundi hariho n'ibyinshi ariko tutaranamenya. Ah, ni byinshi ibyo Natwe tuvuze, hariho byinshi cyane bitaranamenya, hari n'ibindi tutanazi. Niyo mpamvu rero nari mbabajije ati: "Mumbwire utuntu twagiye tubasigaramo cyane." Ariko urumva ubuntu bwayo ni hatari, mayonnaise. Hanyuma hari ikibazo cya nyuma nshaka kubabaza hama tubone gusoza. Nacyo ni ikibazo cyane mu Burundi, cyo ntabwo kigoye cyane, kiroroshe n'abantu bamwe barakizi. Hanyuma se ariko ukizi araceceka. Niba utakizi, niwe duha ijambo ukavuga ati: "Njye sinkizi." Sibyo? Niba mukizi mwese, turahangura umwe ari we uhera aho akivuge. Niba ari uko nguko, nawe uravuga ati: "Yego, nuko nyine, nuko bacita." Sibyo? Cyangwa se niba atari uko, nawe uravuga aho uko nibaza murakizi. Nicyo nshaka kumenya rero. Niba utakizi, uraceceka. Si uko? Utakizi niwe ubwira gute, duhe ijambo akakivuga. Sibyo? Hanyuma mumbwire, ni gute bita ambulance mu Kirundi? Je ndayizi. Urayizi? Ceceka rero nawe. Ndayizi. Urayizi? None ntabwo tubahe ijambo rero, ninde duheraho? Kwe niba uvuze ko uyizi, navuga ko wabishoboye, urabihombye ga wowe. Nindi vuga. Je ndivuge, reka je ndivuge, reka. None Je ntarivuga. Eh. Ni muri make ngasanga ryari ibihe nibyo nanje narinzi hari abantsinze. Niwe niko kukorera. Reka nanje ndivuge. Naho rero nashaka kugira umwe ari we ubwira cyane. None niki turabwira tukamuha ariwe duha ijambo? Kubera ko nanamutsinze kuva Cyangwa reka tumuhaye. Bana ngo kuntsinda gusa atayizi wewe. Je ndarizi. Ntayazi. Reka Ambulance bayita gute? Ngahe ndamye. Jewe rutwara baniha. Bahita rutwara baniha. Je nzi ko ari guseha bane. Rutwara Eh. ni rutwara Abarayi. igituma aza atwara abantu benshi. Oya, je twari rusaya abaniha, rusaya abaniha niko bayita. Ni rutwara baniha. Nawe niko niko nanje niko waruzi. niko nyizi. Nanje niko narizi. Rutwara abaniha. Rutwara baniha. Ariko ntawe ubizi, ni imvugo itari iyacu, ariko usanga n'abacu batayizi. Ariko n'ubundi imvugo izigore. Izigora Abanyagihugu cyane. ariko usanga batazi ikintu. Hari imodoka rimwe iyo nyine ariko itambuka yayiguruka, nawe ati ngo rutwara banihira. Uzi ikintu utakizi? Nanakugurukaga nawe nyine nawe utekereza. Ariko yihuta. Uzi uvuga ariko abantu. yihuta. Ni rutwara abaniha cyangwa rusaya abanandami? Rutwara. Oya. Igituma yavuga. Baratubwira ntaje muri fari Uraza no muri commentaire baraza kutubwira. Mpawe ubesha ni rutwara. Ahubwo niho habesha man ibasa. Banje ko ni uko mbibona. Hari ukuba muri babiri mutabizi. Nako narenze jewe. Nanjye niko narinzi ko ari Gusa ntacu baratubwira muri commentaire. Hama reka duhagarikire hano kuko Ndamiye yatsinzwe cyane birenze, kandi uranaharira cyane. Natsinzwe. Kandi wanatsinzwe. Natsinze ariko. Hanyuma ndabashimiye ku kaganiro tugiranye gatoya ku mukino wacu ko wari umeze uratandukanye. Harimo umukino, harimo n'ibibazo nyine twababajije butandukanye n'umukino, ku mateka mwagize nyine, akantu mwaciyeho, mwahuye nako n'ikintu cyababayeho nyine. Ibyo byiza numva ni ubuzima twabaye mu makambi. Ndibaza namwe niyo mubamo, ni hariya twese, ndibaza ni Musasi. Ya. Urumva ariko i Musasi sarire hari utuntu tuhaba twigeze kuhaba, urumva ngo amavunja batabaga amavunja. Sarire natekereje ko nategereje ngo murakavugaho ndaheba. Oya. Ni akantu Kandi nzi n'abantu bose. N'abantu. N'abantu bose hari igihe usanga waratinze kugakira wowe. Yoho, reka reka. Bakazabasha kudakutubwira. Hanyuma man, ndabashimiye kweri, ndabashimiye, mwagize neza kwitanga kubyo nababajije, ntawangoye nubwo umwe yatsinzwe. Nicyo tuba dukeneye buriya nyine, babiri bahanga n'umwe aza atsinda tu kose biri Bavuga mu bugende. Gifaransa. Il y a ceux qui jouent, ceux qui gagnent. Ah, c'est comme ça, monsieur. Ah, Il y a wasubiramo. ceux qui jouent et ceux qui gagnent. Wega ntiwana Jewe nakinye ariko natsinzwe. Uyu ni watsinze nuko rata. Hanyuma ndabashimiye. Hama n'abandi baba bifuza ko twakorana, bagira icyo batwunganira, bakatwongera ibitekerezo kuri ibi twagize, haba mu muco wacu wa Kinyamurenge n'ibindi bitandukanye, botubwira ko ni umukino uvuga kuri byinshi, geography, isi yose, ukavuga ku muco wacu, ibintu bitandukanye. Kandi ni byiza kugira ngo tumenye umuco w'ahantu n'ahandi. Impamvu twavuze cyane kuba Burundi hano iwacu, twavuze n'ibintu tuza mu Burundi, niho twakuriye twe, nkako novuga ni byinshi turabizi byaho, niho ubuzima bwacu bushingiye cyane cyane. Ariko bitavuze ko twazosubira iwacu. Tuzosubirayo wenda igihe kimwe, ntawe ubizi. Hanyuma ndabashimiye cyane Mana, mwagize neza. N'ubutaha nimukundwa tuzabagarura, sibyo? Nimudakundwa naho hari mwazagaruka ku bindi bitari ibi ngibi, cyangwa bazabasange kuri podium mubarazwe. Hanyuma ese ndamye, ni irihe jambo cyangwa se agateme kakubamo mu mutwe kuko muri Bibiliya kazagufasha, wabwira abantu nyine bakabona ko utari umugardiye gusa, utari muri kamponyotse, kandi nyine nawe kagufasha kakubamo? Ndabizi ushobora kububwira twinshi, ariko kamwe nyine kakubangukiye. Jewe imigani. Imigani. Hakika ya Mungu. Imigani. Imigani 10:12. 10:12 haravuga ngo? Bagende basome. Havuga gute? Haravuga ngo urwangano Urwangano ruzutsa intonganya, ruzutsa. ariko urukundo rutwikira ibicumuro byose. Amen. Amen, amen. Warasifiwe. Amen. Amen. Nta commentaire uduhe wodutereraho ijanye n'ubu buzima turimo bw'ubu ngubu, ijanye n'ubu buzima bw'ubu ngubu turimo, wihuze n'iri jambo Mureke tubwire. urwangano. Tureke urwangano. Hakika ya Mungu. Mureke urwangano, kuko urwangano ruzutsa intonganya, ariko nimukundana rutwikira. Kandi iyo ikintu bagipfundikiye gutya, bagipfundikiye, tumenye ikiri indani. Tumenye ikiri indani. Rero nawe nupfundikira ibintu byawe bibi byose, hariya uzoba ubaye mushasha. Uzoba Gute? ugiye. Ubi upfundika ibintu byawe bibi? Nyine urwangano rutwikira. Uzi gutwikira kwanza? Musoze muri pe. Uzi gutwikira? Gutwikira niko gupfundikira. Kandi gupfundikira, ngiye kuvuga ngo imboga. Gupfundikira imboga ni example Iyo watubwira. batanze explication y'ibintu. Bisa nkaho atari tara yiwe ngiyi, ariko Urwangano. bagende basome Wowe umugani. ugende usome. Urwangano ruzutsa intonganya, ariko urukundo rutwikira ibicumuro byose. Kurumva namwe nyine hari ukuntu nyine wabwira ngo ahantu uko nyine. Sawa, muvuga ubutumwa wacu. Cisomye cisobanuye. Nuko ndakwigora ngaho dufasha iki? Ni irihe jambo wodufasha? Sinkunda gusoma Bibiliya, ariko ntabwo noba ntazi umusitari n'umwe muri Bibiliya, kuko Bibiliya irimo amagambo menshi. Yeah. Umurongo nzo muri Bibiliya ni muri Matayo Matayo. 6, ku murongo w'9 guhera. Haravuga ngo: "Dore uko mugomba gusenga: Data wa twese uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe." Ryawe ubwami bwawe. Ni ukwereka ukuntu mugomba gusenga. Sinzi aya magambo nokoresha hariya, ariko icyo nzi cyo ni uko Ni isengesho batweretse hariya ko ni tugomba gusenga muri Reka mubaze, cyagiye kuri Sunday school? Ya, narayigeze. None timwize Agitwara ifu gusenga? mu dukombe. Gitwara udukombe timwize. Twatwaragaho. Isengesho atajya Tare muzi. ikizima nuko Twaragize, atubwiye ariko dusoma. Twarigize naryo kera, man. rifasha. Twagize kera kweri kandi. Ariko Bibiliya si iya kera, ihoraho. Ihoraho, bien sûr. Kandi ga nubwo ahashaka kwigira nk'umuntu uzi ibintu byinshi, Nawe hari ahantu ariko yadekoza. ndabimurusha. Ndamurusha. Nzi ko mbimurusha. Ngaha tubwire ibitabo bingahe kugira ngo dute dusoza zo muri Bibiliya uzi. Ibitabo bivuge: hariho Bibiliya ya Zaburi, hakabaho Matayo, Itangirira, Ibyakozwe n'Intumwa, ariko ndagiye hakabaho Urahetse. na Reka mubaze akantu n'Imigani. Reka mubaze akantu gato. Ngaho Mumbwira kubaza. igitabo gihekera Bibiliya. No, gishobora intsinzi urayitahana. Nani iwe. Ah, igitangira n'itangiriro, igiheka ni nani? Ari amasegonde aba yarangiye. Ibaze. Iwe, Baguhaye uruhusha utwara intsinzi y'uyu munsi kandi utsinze. Ntayitwaye azo kumugira kumuha promotion ndebe niba basi. Kandi uko watsinzwe ndabizi mukami bazapokeza. Urananiwe. Niba apokeza ibirengeti uzamutanga icyawe, azatanga icyiwe. Cyangwa agombeshe Ariko ndayizi. Itefe yiwe. Arananiwe. Samani, mwagize neza, muri abantu beza, ndabashimiye. Naho ubutaha tukaba tuzabashe guhurira muri episode ikurikira. Wenda hari igihe nagarura uyu wenyine cyangwa se nawe nkugarura ubutaha, byaba ari sawa. Ni ukubuhuza na ba bantu bajya babakuwe mu mbavu zabo. Nta kibazo, nawe ni ukuri, nta kibazo. Ya, nawe niwe uzaba asa turi ko ndamiye yotsinda basi. Aho Nabo ngaho. baramutsinda. Aho ngaho ukibazana tiyoroha navuga a. Turakuzi. Jega bari Cyane no kuvuga amantuze ya mazina akunda kwitana. Samani, mwagize neza, reka mbashimire, mwagize neza cyane, muri abantu b'abagabo. Sinzi ko hari ijambo mwabwira abantu dukurikirana, wenda aho tutatwaye neza ibintu batubwira bakadufasha, bakadushyigikira mu bindi. Ntawe uzi wifashe. Cyane. Kandi kugira ngo utegure ejo ni uko ukora uyu munsi cyane, kubera ko ejo tuhazi. Ni ugukora neza uyu munsi kugira ngo ejo bizagende neza. Nibyo by'ibyo rero badufashe uyu munsi kugira ejo ibintu bizogende neza. Mwagize neza badukurikiranye, naho ubutaha muri episode ikurikira. Ndibaza ni uko naho ubutaha namwe tuzahura. Ya, turabashimiye cyane ku mwanya mwaduhaye, tunashimira n'abakomeje kudukurikirana online, abo tuzi n'abo tutazi. Tunabashishikariza gukomeza gukurikirana ibiganiro byacu, mukore subscribe kuri M Chris Larix cyangwa se M Chris Play, byose ugiye gushaka kuri YouTube Sarire urahasanga. Na Marungu TV nawe Ya, mu na Marungu manager TV. mukuru. Marungu TV, ntimwibagirwe. Bagenda murebe ibitaramo vyiwe cyane. Ibitaramo byiwe, mukore subscribe. Bafashwe. Munabipartaje no mu nshuti zanyu. Cyane. Kandi turabakunda. Nica Imana ni haheza ikomeze neza cyane muri iyi minsi. Ibarinde umwanzi Satani. Yeah, thank you for Ngana bagira ijambo rimwe babwira. Ah, nanje nyine ni kuko nyine nanje nkaba bashishikariza mukore subscribe and comments. M Chris Play M. cyangwa Chris. Lyrics. M Chris Lyrics mukabenuka cyangwa mukore no kuri Marungu. Ugomba kuba Ni cyangwa nugusaba badufashe batugire neza, ntabwo bigoye, kugenda ugakanda gusa, nta mamega bitwara, nta mwanya bigutwara, uwo nabikora ugiye n'ahantu aho ariho hose uri tu, nubwo waba ufite ibitotsi bingana gute. Turabasabye mubikore ibyo bintu kandi muzamugeze neza kandi mukimarira kino Niryo kiganiro terambere cyose. Ryose ni uko Iki kudufasha. kiganiro cyose mwamukimarira, niyo mumenya niko muri iki kwiza cyose. n'icyo ubutaha bazadukurikira. N'icyo ubutaha muri rwa muzakibona rukundo. rero. Wagize neza cyane. Bigize neza. Okay.